Rero ku gisirikare nongeye kuyigira. Byahise birangira. Kugeza na n'ubu ntabwo ndayigira cyane yo kuvuga ngo ndajya kongera so umutogi rw'umuntu mekenye mbashe ubugenda. Wapi? Ubwo urumva ko urutoryi narusoromye ndi kujya kuri icyo gisirikare. Kujya mu gisirikare. Kandi Imana niyo yari inyohereje, nararyamye nimugoroba. Mu buriri bwanga guke. Ijoro ryamaze ibyumweru 2. Baturutse muri ya muryango witaga Croix Rouge. Yego. Wari uhagarariye yitwaga Arias hariya mu Cyangugu. Naravuze ati reka tujyane hariya mu matorero, dore hano ku kare kitwaga komine barabyiba bakabirya. Yego. Ubwo bati nzajya mfashiriza abantu ku matorero. Ubwo rero iyo nkuru pasiteri ntiyamenya, tugeze yaratwirukana kubera ko yari guhererekanya imfunguzo nimugoroba n'undi. N'undi witwaga Kanani wari utuye hano hakurya mu Gacaca. Yego. Ubwo tugeze mu nzira Kanani aje gufata imfunguzo abona turagiye. Ibyo kurya bije mutashye mute. Kandi pasitoro yabirukanye ngo yatwirukanye ngo nta bintu bihari. Ati nta pasitoro ni njyewe Kanani ninjye pasitoro muze njye kubaha ibiryo. Muze njye kubaha ibiryo. Tuzamuka tubyina rero. Tugenda tubyina uko Yesu yageze ku bitaro, agakiza abarwayi, abarwaza abakumugabo bagataraka, natwe tugenda dutaraka. Yego. Kanani ataba abantu baje gufata ibyo kurya. Ahubwo tanga imfunguzo, duherekanye imfunguzo ugende. Kandi njye pasitori uri kubirikanira iki? Gahunda bandeba icyo uraba. Muri Imana nibigaragaza nonaha leta tutaraka twimba iyo ndirimbo ndayigumana. Abatemera kukiza Imana bampera icyemeza nona. Bampera icyemeza. Nkuko natwe duhaye ikibemeza. Uburyo n'ubundi Imana igenda iremera abantu ikibemeza ikabatabara mu buryo batabaye nk'uko nguko. Hari undi munsi waba wibuka Imana yakugirira neza ikakuremera ikibemeza nanone? Ndawufite. Tubwire. Munsi Imana yandemeye ikibemeza ageze gutya umugore aragenda asiga habi pe. Nkafata urusinga rero rwo kuri gitari. Yego. Kubera ko ibyenda bishaje ari byo yasize. Nkarudoda ngenda ndoda kugira ngo wenda ikibuno kitagaragara. Ariko najya kwicara rusinga rukaba rwanitse. Rukakujomba. Fata kare urya mwana nigeze kuganira nawe bantanye nyine yantanye bitwa Irankunda. Yego. Ngera ku gisirikare intambara yarirangiye. Ntubwire ngo ni byiza se nti ni bibi. None se ugiye wongeye kureba ahantu nafunguza umugore yankozeho riraka. Yego gutangaza abantu narabibyirukanye. Urakoze iki se ryatse muzehe? Itaka. Itaka niryo ryatse se. None uri kurugendo ryaratse ntibyaratse. Ati none uzi gucuranga uwo muti ntindabizi. Ntabwo ari abantu beza. Baje nyuma upfa yarapfuye. Ngo baje gusura ngo banga mwabo ngo umugore mutanye umwana ngo ntibabimenye ngo none ngo bamuhire mu mushinga. 20 abantu bashyizemo. Ubwo nkajya ncuranga rero ko ari imirimo myiza mwene data indirimbo nk'izo nizo ncurangaga rw'imi. Bamara gutura abantu banyemera bakanshyiraho agaseke gatura. Ubwo bamara kuntura ibintu kubwiyahuzi mvuga ngo nakwiyica. Yego. Noneho ndota Imana ivuga byuka byuka byuka. Byuka byuka. Byuka dore amafaranga menshi, dore amafaranga menshi aragutegereje byuka. Nuko na byose njya gukizirikare ngeza udutogi turi kandi sinareba aho iwacu mu Kinondwe. Ndavuga nti ku mutima utari kubasha guhumeka reka nduce unyica nyice. Hanyuma aka karirimbo se urumva kazafasha icyo abantu bazakumva? Iyi ndirimbo izafasha abantu hari urwara ukajya mu bitaro pe ukabura ikintu cyo kurya. Ibiryo uruzi ngo urapfa kandi uri gushaka kurya. Yego. Hakaza ibiryo ugasanga nimugoroba ibitaro biruzuye ibiryo byabuza ababirya. Cyangwa mu gitondo ngo nimuze Imana niwe urahicisha. Nkuko mubona imbere yanyu hari umushyitsi, hari umuntu udasanzwe. Reka musabe abibwire izina rye. Njye nkunda kuvuga, nkunda kumwita Banga ariko si ryo. Araje abibwira amazina ye yombi, hanyuma turamubaza ibikurikiyeho amaze kubasuhuza no kubibwira. Muzehe uraho? Yego. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Ugiye kutubwira amazina yawe, utwibwire neza nyine tukumenye. Muri njyewe banyita Tonesite Banga Mwangu. Akaba ari umusaza wo mu Gacaca, akagari ka Gacaca, umudugudu wa Gakomeye, umurenge wa Rubengera, akarere ka Karongi. Ubwo Karongi mu Ntara y'Iburengerazuba. Ugeze aho ute rero, Banga? Ubu ngeze hano kubera kuza gutanga akaririmbo ngo dukore akaririmbo kanguye ku mutima, umuntu agiye kuturira ingarisi baducyuye. Noneho tugeze mu nzira umuntu aratugarura, mpita ndirimba Imana y'Irwimiri. Ni n'iy'Irwimiri waririmbye? Mm. Aha. Mbere y'uko uza kudusobanurira izo ngarisi icyo ari cyo, ugiye kutubwira ubundi byagenze bite. Tubwire muri rusange uko byagenze, wo kutubwira mu ncamake ako karirimbo utubwiye ko kitwa ngo iki? Uzandemera ikibemeza, nibyo? Mm. Ubu se- Ubambera ikibemeza. Ubampera ikibemeza. Maze ubemeze nona nkuko natwe tugiriye neza nona. Nk'uko namwe bagiriye neza nonaha. Ngo akaririmbo mwakaririmbye bigenze bite? Iyo ndirimbo, hari umupasitori Rw'impiri, akaba agiye kuvaho, akaba abantu batangaga ibishyimbo ngo by'imisaruro bakabiha abakene. Noneho akaba agiye guhererekanya imfunguzo n'undi. Noneho ntiyamenya ko ari byaturutse muri muriya muryango witaga Croix Rouge. Wari uhagarariye yitwaga Riyasi hariya mu Cyanika. Noneho aravuze ati: "Reka tujyane hariya mu matorero, dore hano ku kare ku cyitwaga komini barabyiba bakabirya." Ubwo bati: "Nzajya mfashiriza abantu ku matorero." Ubwo rero iyo nkuru pasitori ntiyamenya, tugeze yaratwirukana kubera ko yari guhererekanya imfunguzo nimugoroba n'undi witwaga Kanani wari utuye hano hakurya mu Gacaca. Ubwo tugeze mu nzira, Kanani aje gufata imfunguzo, nkabona turagiye. Twe ibyo kurya bije mutashye mute? Kandi pasitoro yabirukanye, ngo yatwirukanye, ngo nta bintu bihari. Ati: "Nta pasitoro, ni njyewe Kanani, ni njye pasitoro, muze njye kubaha ibi." Muze njye kubaha ibiryo. Tuzamuka tubyina rero. Tugenda tubyina uko Yesu yageze ku bitaro agakiza abarwayi, abarwaza bakuru bagataraka. Natwe tugenda dutaraka. Ya mutaraka. Tujyayo aho ku Rw'inkwi. Turi kugenda tugezeyo, pasitoro uri gutanga imfunguzo arongera ati: "Mugarutse mute ko nabirukanye?" Kanani ataba abantu baje gufata ibyo kurya. Ahubwo tanga imfunguzo, duherekanye imfunguzo ugende. Kandi njye pasitori uri kubirukanira iki? Gahunda bandeba icyo uraba. Imana nibigaragaza nonaha barasigana. Turagandaganye n'abashonji babiri. Turicaye n'udufuka. Mu kanya gato bari kubaga no mu Gacaca yanyuze hariya akarere kari hari komine. Ubwo yarangije kubwira Riyasi ko agomba kuzana ibiryo irwimpi. Ibyo umupasitori akiri gusigana, ari kwishima mu mutwe, imodoka ibirayi ihinze iraje. Abona haje ibishyimbo, haje kabunga, haje amavuta. Aragera atya aheza uwo mugati, urya niwe pasitori koko. Ya Mana yawe koko burya iraje. Amuha imfunguzo ati: "Ndabyemeye." Ati: "Natwe ya Mana y'Irwimpiri ngiyi." Duhita tutaraka, twimba iyo ndirimbo ndayigumana. Abatemera kukiza Mana bampera icyemeza nona. Bampera ikibemeza. Ati nk'uko natwe duhaye ikibemeza. Ubwo wa mupasitori Kanani aduha ibishyimbo, aduha amavuta yacu batugeneye. Bayitaga Riyasi yarahagari uwo muryango bahitaga Croix Rouge. Ni Croix Rouge. Croix Rouge yamenyaga iyo hateraga ibintu by'inzara yatangaga ibiryo. Ubwo buri muntu, njyewe nagiye ndi nyakamwe kandi batanze ibintu byinshi. Batanze ibishyimbo ibiro 30. Batanga amasaka ibiro 30. Batanga n'idebe ry'amavuta. Ko byari byinshi. Noneho rero njyewe kubera ko ndi nyakamwe ntabona uko ndi bubimanure twarizo. Ndongera mbwira ariko ku mutima wa Mana we ukoze icyemeza abatemera Imana. Nanjye ndagira ngo ufashe unyemeze none ndebe umuntu utwara, mbone umuntu utwara ibi bintu. Kugira ngo ndimbonye ishumangire amakuru agenda kubi. Kandi nta telefone zabagaho. Bahise babwira iwacu ngo muzi ibintu Banga yafashe na Nkubito. Ngo ndakanyagwa no gutundisha. Ngo none muracyari aho ngaho. Bari bari guca amatika, icyo gihe abantu baryaga amatika. Ayandi ukayarya atari ayawe kujya aho bakuye ukayajyana kugira ngo uzamuhingire. Uzamuhingire. Ibaze mwakabyaramo. Ubwo Ibitika bahise babita ahantu bita mu manga, urazamuka inkungu. Babirahiye aho mwinika. Ngo bageze irw'impiri basanga nteganye ibiro 30 by'ibishyimbo, nemeganye ibiro 30 by'amasaka. Kera baryaga umutsima, icyo gihe umutsima w'amasaka barawuryaga, bawushaga ibishyimbo, kuko nta bigori byabagaho. Ubwo turamanutse, mama se ngo abyikorere, yashutse dukeya mu kintu cy'imyenda bambaraga bitaga ibikoyi, ajya imuhira, ajya guharuza papa. Papa arazayikorera ya masaka, nawe yikorera utundi dushyimbo yasize. Ubwo nanjye biranyemeje rero. Nawe birakwemeye. Indirimbo ku 84 ndayikoresha, ndayiririmba na n'ubu. Yewe no mu bukwe dukunda kuyijyana iyo turi kuyibyina ari benshi, iba nziza cyane. Muri kubyina ngo uzandemere, uzandemere ikibemeza. N'uwo mugeni twaririmbye, Françoise, twaramuririmbiye ngo: "Mana ukiza abarwayi ugakiza abashonje, uyu mugabo uyu mukobwa uzamuha ikimwemeza, uzamuha urugo rumwemeza rwose." Ariko yaremeye rwose, yashatse aritwariza iwacu. Twamwifurije urugo rwiza, ntabwo yigeze akena. Ntabwo yigeze akena. Imbano gutyo nuko yaje. None ubu ngubu ufashe umwanzuro w'uko aka karirimbo tugakora muri studio, tukagasohora, abantu bakajya bakumva. Bibaye ngombwa nanjye nkajya nkumva no muri radiyo yawe. Nawe ukajya ukumva no muri radiyo yawe. Wow, turagakora rwose. Icyo tukwijeje ni uko muri studio tuzagatunganya neza, tukazagashyira hanze, abantu bakajya bakumva, nawe ukajya ukumva. Uwo mupasiteri se aracyariho? Umupasitori witwaga Kanani, umuntu yasize ni papa Usuwa hano mu Gacaca, we yarashaje. Papa Yusufu agira icyo apfana na Nise. Nise. Okay, akaririmbo turagakora rwose. Nzi ko abantu mudukurikiye, nyuma y'ibyumweru 2 iyi ndirimbo muzamuri kuyumva. Ubwo rero mube hafi, muzitegure gushyigikira uyu musaza. Iyi ndirimbo ye tugiye kuyikora ku buryo namwe muzajya mumufasha gushima Imana. Hanyuma ibyo ni ibyakubayeho muri 84. Uyu munsi ubona ubundi hatari uburyo n'ubundi Imana igenda iremera abantu ikibembezi, ikabatabara mu buryo batabaye nk'uko nguko? Hari undi munsi waba wibuka Imana yakugiriye neza ikakuremera ikibemeza nanone? Ndawufite. Tubwire. Munsi Imana yandemeye ikibemeza, ageze gutya umugore aragenda asiga habi pe. Nkafata urusinga rero urwo rwo kuri gitari, kubera ko ibyenda bishaje ari byo yasize, nkarudoda, ngenda ndoda kugira ngo wenda ikibuno kitagaragara. Ariko najya kwicara urusinga rukaba rwanitse. Rukakujomba. Fata kariya urya mwana nigeze kuganira nawe bantanye nyine, yantanye witwa Irankunda. Ngera ku gisirikare, intambara yari irangiye. Ku gisirikare nacuranze akaduri, mbasha kuvuga se inzara yaranize, ukajyanye amafaranga nta kintu. Ubwo kugira ngo ngere ku gisirikare nanyuze ku ntoryi, soroma urutoryi ndahekenya, ntabwo nabashaga guhumeka. Umuntu arangira inama ngo ninjye mu isoko, ubu narushye kera, ngo nijya mu isoko mfite uwo mwana ngo ntabwo mbura ibyo kurya. Imana ntabwo yatumye ngera mu isoko. Ubwo se umwana wamuhetse ute nyine, ko ibyo nabyo ntaramenya? Umwana namushyiraga mu mugongo kuko yari afite uguru tutakandagira hasi. Yari umwana w'umwaka n'igice. Noneho nkafata inkoni. Ufite inkoni ugenda wumvisha mu nzira no mu mukingo kugira ngo utagwa. Ubundi ukunda kuyimbona nuko iyo nazanye n'uriya ntayizana, kubera ko mfite amaboko abiri ntagira atatu. We urayizingazinga. Ubwo urayikunja ukayibika. Ngeze ku gisirikare ati: "Niko muzehe," ati: "Bite byawe?" Ntiyewe ntubwire ngo ni byiza se, nti ni bibi. None se ugiye wongeye kureba ahantu nafunguza, umugore yankozeho riraka. Yewe gutangaza abantu narabibyirukanye. Uyagukoze iki se ryatse muzehe? Nk'itaka. Itaka niryo ryatse se? None se uri kurugendo ryaratse? Yewe ntibyaratse. Ati: "None se uzi gucuranga uwo muti?" Nti: "Ndabizi." None se ryatse gute muzehe? Nti: "Nagiye ku Kibuye nkorera amafaranga 450,000 mu marushanwa, umugore arayijyanira, none dore yantanye umwana nta kuntu umeze, nk'inzara bwayo yonyine igiye kutwita. Ntinjya mu rutoki ntabasha kuba yavuga, namubaza ngo andebere igitoki, natema ngatema insina." Ati: "Ye muzehe," ati, "koko ufite ikibazo. None se uwabanza akaguha ibiryo ntiwaducurangira?" Ati: "Rwose yabakoze nacuranga." Ndagenda ku nyenyeri bafata akabasi gatoya bakuzuza ibiryo, kandi ndarafatanye. Ndariye n'umwana turahaze. Muri se muzehe niwe uradusigira. Ariko rero ndi kurya uko inda yanjye ingana, n'utundi ndadushyira mu gashashi, ndatumushyira. Ndatumutwarira. None se ufite ishashi? Ntindayifite rwose. Kandi dufite ishashi, bene amashashi yajyaga afatirwamo ibintu. Buriya n'intambara irangiye n'ubundi bazanaga ibintu by'ibiribwa hariya muri koleji bifite amashashi manini. Nkora mu gafuka k'iyo pantaro yanjye, babona ikibuno shwi. Noneho yantuza kubera nicaye yanyishe, noneho birashwanyuka. Noneho njye ngiye gukuramo yantuza, bati muze, bati uba wicaye. Agiye banzanira imyenda, amapantaro 10 n'imipira 10 n'umukandara na bote. Baranzanira, maze kunzanira ngo muze, ngo banze wiherere, banze wambare ku gapantaro iki gikuremo. Hari za shitingi, nambara ipantaro nziza nziza nziza. Ndangije nambara na bote. Bati none se muze, ko tujya kugura umufuka w'umuceri, tukaguha umufuka w'akawunga cyangwa ibishyimbo, ihitemo, turaguha ibi, urayikorera? Ni njyewe rwose n'ukuntu inzara yanyishe, nari umusore, nari mfite imbaraga, nari ntarasaza, ni niyo wampa itatu nayitwara. Ngo muze, ngo nibaguhe n'uwa kawunga, twari utw'ibiro 20 20, bashyizeho itatu, reka da, kubera n'inzara nkagandara. Bashyizeho ibiri, reka da, kugenda bikanga. Bati muze, batijyana n'umwe, nugera mu rugo ugaruka. Ubwo mfata umufuka umwe, nabanjije uw'ibishyimbo kuko sinkunda imiceri, nkutura imuhira, umwana amusiga mu rugo, nta n'umuntu musigiye, mwitaga ko ndaza nikorana bya bishyimbo. Ndaza ntura imuhira, ndongera nsubira njyana na yabo. Ubwo umwana asanga rwose ntiyarize, umwana washonje wamuhaye ikintu arya ntabwo yagira. Wari wamusigiye bya biryo. Ubwo Imana ibi Ibi yongeye kuremera ikibemeza. Ibi mpaye ikibemeza, bya bishyimbo nkuraho ibyo guhinga. Wakuyeho n'ibyo guhinga. Ndatera munsi y'urugo ibishyimbo, ndatera mu rutoki ibishyimbo. Abadive, muri abadive ni abantu beza, basengera hafi y'iwacu. Baravuze bati tujye gura mugore yaramutaye, uriya mugabo utareba umubyizi. Bose barikora, bari baje ngo kumpingira imigozi. Noneho njye mbabwira ko nshaka ko bantabirira ibishyimbo. Bataba ibishyimbo, barangije batabirana n'imigozi mu kabande. Ubwo mba ntangiye gufata ku biryo. Noneho nubwo nabundi kubikura ibijumba byandushyaga, ko nagendaga nkakubita isuka, namara kuzana ikinombori nkakinyomfagura gutya cyose cyose, kugira ngo wumve ko nta gishyira ku ruhande kugira ngo hatagira ikijumba cyataka. Ikijumba mbonye ngashyira mu gatebo, ahantu bakuzaga ibitebo, nkongera nkakubita isuka, noneho cyo kinombori cyose cyose nkaza nkakivungagura, nuko nabikuraga. Ubwo nkabigwiza tukajya kurya n'umwana. Banga, warababaye rwose. Nararushye. Nawe wararushye. Ubwo nanga kuzana abagore ngo umwana batazamwica. Noneho amatorero aratakamba irw'impiri, ariko bandengeye nyuma. Abaporo bo burya ntabwo ari abantu beza. Baje nyuma nyuma nyuma, upfa yarapfuye, ngo baje gusura ngo banga mwabo, ngo umugore amutanye umwana, ngo ntibabimenye, ngo none ngo bamushyire mu mushinga. Uri kumva Imana ko ibisubizo biri kubizana. Biri kubizana. Ubwo baransura, bansigira ngo amafaranga y'isabune, buri muntu agiye atanga 500 abahasengeye. Noneho nababwira nti njyewe nawe n'ibizazane, dore data wacu hasigaye nanjye yaranyishe, sinyifite ubuzima, dore yohereza ibitega, ntabwo nkibasha no kumva neza. Pasitori wari icyo gihe ati buriya arabigira, ati n'ukuntu bavuga ubutumwa kuko uwo data wacu umugore we yari umuntu ukomeye ku itorero rw'impira. Ati buretse niba utabeshya nzajyayo, kandi nibisanga ubeshya uyu mwana tugiye kumurwandikira mu mushinga tuze tumukuramo. Yewe ntinabiza, abantu b'Imana barahumurira. Imyuka mibi nitabahumurira nanjye sinzongera gukandagirwa impiri, w'umwana muzamukure mu mushinga. Ubwo Imana yanjye iraje, pasitori arabyiganya, arirukanse, banshyiraho agaseke ku cyumweru, nafataga 20,000 abantu bashyizemo. Ubwo nkajya ncuranga rero ko ari imirimo myiza mwene data, indirimbo nk'izo nizo nacurangaga irw'impiri. Bamara gutura abantu banyemera bakanshyiraho agaseke gatura. Ubwo bamara kundura ibintu biba demuti, umwana amaze kubona amafoto ngo umwana abonye impano y'300,000. Ubwo no mu rugo ngize inka. Bisubiye mu minsi mikuru ya none, kandi nyabonye ukwa cyenda ntikurashira. Noheli ngo umwana abonye 600,000. Yewe, nta mafaranga, ntabwo najya ntarya umugore. Ubwo ngiye gushaka uwo mugore. Ubwo ni ukuwazanye uyu? Nibwo nazanye uyu. Umaze kubona inoti. Te tubaho dufite inka dutyo rero. Umwana arakura, ariko abandi bakamushuka, akirirwa mu myumbati, saa 6 zagera akaza mu rugo ngo avuye kwiga, atubeshya. Coopération irakomeza iramuremaza. Babonye ibizami bimutsinze, baramubwira bati: "Jya kwiga imyuga." Mwana yiga imyuga none, ariko bishishikariye. Umwana yanga kwiga, yamara gukura agashaka kwiga. Agashaka kwiga bitakiri gukunda. Ariga imyuga, bari ukubaka arabizi, yabaye nkanjye, yize byose byose. Ari uguteka arabizi, ari ugutwara imodoka arabizi. Ubwo rero uwamubyaye we Rwimpiri yategekaga hariya muri koleji, aravuga ati: "Umwana ndi kubona amashuri yaramunaniye, kandi bagiye kumusezera, imyaka 22 igeze baragusezerera." Umwana bamujyanye muri koleji, bamuha akazi ko gutekera abanyeshuri, kuko yize hôtellerie. Aratetse, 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 kwa kwiga imodoka kwe akubaganya imodoka ya shebuja. Ngaho. Akura imodoka ya shebuja hariya muri koleji, hari umugabo utareba hariya iwengeri, ajya kumwereka ko ngo azi gutwara imodoka. Kandi atareba. Nyine ngo kumwumvisha ko azi gutwara imodoka. Ibase. Ubwo aravuga ati: "Umwana nta permis agira, iyo ahura na polisi, iyo agonga umuntu." Amwandikira gutaha. Baramuhemba, bamuha n'imperekeza. Nawe ageze mu rugo ahitamo gusaba. Asaba umugore. Amaze gusaba umugore, muri iyo mperekeza bamuhaye aguramo moto. Ubu ni umumotari n'umugore w'umwana umwe. Bamuhaye imperekeza ihagije ivamo na moto. Ku ishuri rw'impiri bamuhaye imperekeza y'intuza. Na compensation iramuherekeza. Compensation. Umubyeyi we yari umukire, yamuhaye eshatu. Noneho muri koleji nabo guteka bamwirukanye, bamuha imperekeza y'800,000. 3,800,000 ni amafaranga meza rwose aryoshye. Meza iwacu mu giturage. Oya, uretse no mu giturage, aho 3,800 ni amafaranga meza kandi yatangirira umuntu ubuzima. Ubwo urumva yanze rero ku gisirikare nongeye kuyigira. Byahise birangira. Kugeza na n'ubu ntabwo ndayigira cyane yo kuvuga ngo ndajya kongera so mu rutoki rw'umuntu mekenye mbashe ugenda wapi. Ubwo urumva ko Urutoki narusoromye ndi kujya kuri icyo gisirikare uri kujya mu umunsi. gisirikare. Kandi Imana niyo yari nyorohejeho, nararyamye nimugoroba mu buriri bwanga guke, ijoro ryamaze ibyumweru 2. Urumva byanze gujya. Byanze guke. Noneho mbwira Imana nti: "Mana we, ngiye gupfana n'uyu mwana, niba utari Imana turapfa, niba uri Imana mu gitondo unsubize." Inyoni igiye numvise ivuze jurudu ya Mana ntibaho. Agatotsi karamfata, noneho kubwiyahuzi mvuga ngo nakwiyica. Noneho ndota Imana ivuga ngo: "Byuka, byuka, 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 dore amafaranga menshi, dore amafaranga menshi aragutegereje, byuka." Nuko na byose njya gukizirikare, ngeze aho udutoki turi kandi sinareba aho iwacu mu Kinondwe. Ndavuga nti: "Ku mutima utari kubasha guhumeka, reka nduce unyica nyice." Nubwo ya Mana yaba yanshakiye rwa rugo, haciye udutoryi tubiri na nyirazo ahari, ariko sinari nzi ko ahari. Yafashe kamwe ngahereza wa mwana yari azi gukucura, nanjye kandi ndagakucura. Arebye uko dusa, arebye ibyo nambaye, ntabwo yadukomesheje, yabimbwiye nyuma. Turagenda rero, kuva ubwo nibwo mperuka ibibazo. Uheruka ibibazo icyo gihe. Ubu ibyo ngira ni ibya cyane by'uburwayi nkakira, ariko ibibazo byanzungabanyije ni ibyo ngibyo, nibyo by'84. Urumva Imana itararemye ikibemeza koko, bantu mudukurikiye? Yarakiremye pe. Imana yaremye ikibemeza kandi ikirema inakiremye. Abadukurikiye rero namwe aho muherereye ntimwihebe. Urumva Imana yatabaye ibanga mwabo, ikamuremera ikibemeza muri 84, nyuma yaho gato umugore amutaye, ikongera ikamuremera ikibemeza. Ayo ni mu minsi ya vuba, ndumva ari nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ariko Imana yagiye imwiyereka mu buryo bugaragara, n'uyu munsi muri kumva ko nawe ubwe ni ubuhamya bugenda. Namwe rero ntimwihebe, mukomeze mushikame, Imana izabaremera ikibemeza. Bangamwa, urakoze cyane, Imana iguhe umugisha kandi ukomeze ukomere, Imana izakomeza ikuremere ikibemeza. Duhane twese hamwe. Hanyuma aka karirimbo se urumva kazafasha icyo abantu bazakumva? Iyi ndirimbo izafasha abantu. Hari igihe urwara, ukajya mu bitaro pe, ukabura ikintu cyo kurya. Ibiryo wari uzi ngo urapfa kandi uri gushaka kurya. Hakaza ibiryo, ugasanga nimugoroba ibitaro biruzuye, ibiryo byabuze ababirya. Cyangwa mu gitondo ngo nimuze, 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 Imana niwe urahicisha. Nk'uko ejo bundi igihe nari ndwaye ndi ku Kibuye, nta muntu uri butugemurire. Ubwo kuko umuhungu wanjye muri ibyo bihe ntabwo yari inaha, yari yaragiye gusura uwo mubyeyi we mu mahanga. Yanamusura mu mahanga. Carolina niwe wari umwishingizi, yagiye kumusura iwe. Ubwo uyu nta kuntu yari kuza gutwara ibiryo inaha. Ariko mu gitondo yaraburaye, ariko utwo yampaye yaradusabye nimugoroba. Mu bitaro ntabura ibiryo. Mu gitondo barazindutse, iyo Mana ntaho itaba, buri munsi iraboneka. Iraboneka. Araza ngo nazane, ngo nibazane amajagi babahe ibikoma. Aragenda, hari abantu bazana amajerekani y'ibikoma ku bitaro. Niyo mpamvu nashyizeho ku bitaro. Ubwo ijagi ukayuzuza, biterwa n'icyo ujyana. N'icyo ujyana. Niyo wajyana karindwi, barakuzuriza. Barakuzuza, ahasigaye bakabaha imigati. Ahasigaye saa sita ubwo igisuperi cy'ibiryo kiraboneka, urinda uva mu bitaro nta nzara uragira. Icyo ni ikindi kibemeza. Ni ikibemeza cyo mu bitaro. Ikibemeza cyo mu Ya Mana yo mu bitaro igaragaza ngo nyitegereze undebe. Nyitegerezo ndebe. Nijya gukiza abarwayi, nkagaburira abashonje. Rwose abadukurikiye nabo bumve ko Imana izabaremera ikibemeza, niba hari umuntu ukigitegereje atarakibona cyangwa akeneye kongera kukibona bwa kabiri. Urakoze rero, Banga Mwabo. Abantu bagukurikiye bazakurikira n'indirimbo yawe, bumve ubutumwa burimo, kandi urumva ko harimo ubutumwa bushobora gufasha no guhumuriza umuntu kurushaho gusubirana imbaraga zimukiza cyangwa zimusubizamo intege, ku buryo aho yarananiwe, aho yabonaga ubuzima buhagaze, akongera akagira imbaraga z'ikindi gihe. Urakoze cyane. Kuri Authentic nakagaruka n'ejo bundi. Abantu bakomeze badukurikire, kandi utarakora subscribe yihutire kuyikora, usangize abandi iki kiganiro cya Banga Mwabo, kugira ngo abantu bakomeze bakurikire ubutumwa Imana imunyuzamo, igenda ibatumaho mu buryo butandukanye. Uyu munsi yaje ababwira ngo Imana yamuremeye ikibemeza, namwe irakibaremera, kandi ubutaha tuzashyiraho n'indirimbo ye, muzayikurikira. Mukomeze mugubwa neza, murakoze.